reka mbabwize ukuri ahantu ntinya ku rupfu ni umubabaro w'umubiri ariko sintinya gupfa ni ukuri kandi hari n'igihe natekereza mvuga ngo sinzashaka mvuga ubundi nzaba nshaka n'ubu buzima ndimo umwana w'abandi se nzaba nzanye yo kwicira iki hari igihe cyageze njya mbikora inshuro nyinshi ku munsi ngeze aho ngaho mu mutwe ndacanganyikirwa ntabwo najyaga ntana nabyo nabaga ndimo ntekereza iyo ntabaga nabikoze cyangwa nabaga maze kubikora nagiraga kwicuza kwinshi cyane nkumva agahinda kenshi mu mutima hari n'igihe nageze aho ngaho nkajya nibagirwa ibintu nkajya nibagirwa ibintu abana twabanaga abasore twabanaga nkumva sinshaka kubareba nkumva sinshaka kubera ko nari mfite ikibazo cyo kuvuga ngo nari mfite ikibazo muri njyewe depression already yaramaze kumfata kirahano numva ndiyanze umva nakubita umutwe nko kugikuta nkawumanyira ngavuga ngo ndimbwa nk'ubu nkanjye maziki vuga ngo mu rugo baba bandeba aho ngaho bakagira ngo ndi umwana muzima kandi naho napfuye mpagaze nari nariyanze urumva imyaka 12 ukora ibyo bintu. Reka ngusuze cyane wowe udahema gukurikira ibiganiro byacu bitandukanye murabizi ko tugira gutya tukazana abatumirwa batandukanye kugira ngo tubashe kuganira nyine kubiriho cyangwa biba bigenda bivugwa ariko cyane cyane ntabwo tujya kuri ijambo ry'Imana kuko dukora gospel cyangwa itangazamakuru rya Gikristo muri kumwe na BKM ariko siningiye nyine mwabyumvishe rero muri kumwe na BKM wo kuri Nyigisha TV ariko nanjye Nevode ku Isezerano TV twishimiye kandi kongera kubakira muri iki kiganiro ni by'agaciro gakomeye cyane kuza kubana natwe kandi amahoro y'Imana no kuri abane namwe. BKM turi kumwe n'umutumirwa turi kumwe n'umushyitsi no bwa mbere wenda kuri izi chaîne yaba reka tubanze tumwakire turakwakiriye ku Isezerano TV ndetse no kuri Nyigisha TV. Murakoze cyane mwami Yesu abaho umugisha. Amen. Reka noneho abadukurikiye babanze bagirwa umugisha wo kumenya ngo ninde tujya kubana muri iki kiganiro. Murakoze Yesu ashimwe abakurikiye Nyigisha TV n'abakurikiye Isezerano TV. Uwiteka abaho umugisha. Amazina nitwa niyo kuri Eric. Nkaba ndi umusore ushima Imana w'umukristo ugerageza kugira ngo arebe ko yazasinga icyo Kristo yamufatiye. Yesu aduhana umugisha. Amen. Gukizwa umusore birashoboka. Birashoboka gukizwa uri mu kigero cyari cyo cyose. Kubera ko umuntu ntabwo akizwa kubwe akizwa kuko Imana imushoboje gukizwa. Imana ibaho. Arubiretse kumbwira ngo nta musore ngo muri iyi generation turimo ngo kujya mu ijuru kwabo ngo biragoye. Ngo wapfa ngo akiri umusore. Ese niko nawe ubyumva? Ntabwo ariko mbyumva kuko yaba umusore yaba inkumi yaba nundi wese umuntu akizwa ku bwa Kristo utangira umurimo muri we kandi akaba ari uzawusoza. Hari ijambo rivuga ko Yesu yaje gusohoza nako yaje ngo gusohoza amategeko. Yes niko yayivugiye ngo sinaje kuri amategeko ahubwo naje kuyasohoza. Ayasohoza ati ayasohoza tubatura mu bata bw'amategeko akadushyira nabyita ububata mu butware bw'itegeko ry'umwuka. Umwuka wera akaba ari we udushorera akatugeza kuri Kristo. Muri Kristo rero ni amategeko yuzurira akaba ari cyo gituma umuntu ashobora kubasha kunesha ubusambanyi cyangwa irari ry'ubusambanyi irari ry'umubiri akaba yabasha kunesha n'ibindi ya mirimo ya kamere muze mu bagati ya 5:19 umuntu akabasha kuyitsikamira akayinesha atari kubwe ahubwo ari kubw'umwuka wera wo Kristo yatanze ngabo umufasha kugira ngo tuzashyike mu bwami bwo mu ijuru. Imana ibaho umugisha. Amen. Eric mbere kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu reka ubanze turagize Imana. Murakoze. Kadusenga Imana turagushimiye Uwiteka Nyiringabo umwami Imana yacu se umwami wacu Yesu Kristo tugushimiye kubwo kugira neza kwawe kwinshi muri uyu mwanya duhaye wo kugira ngo tuvuge ibyawe. Mwami twe turi abantu buntu ntacyo turi cyo turi nyama n'amaraso ariko mwami turasabye ngo umwuka wawe wera aze muri twe atuvanemo ibidatunganye byose muri uyu mwanya yaba muri twe tugiye kubivuga ndetse n'abagiye kubyumva bose ubagereho mwuka wera bakore ku mitima yawe ikingure maze dusabane kubw'ijambo ryawe. Icyo ushima n'icyo ushaka muri ibi ngibi aba ari cyo kigerwaho yo kuba umugambi wanjye cyangwa n'aba turi kumwe ahubwo bibe umugambi wawe Imana Nyagasani wowe usumba byose kugira ngo benshi baze mu bwami bwawe no kugira ngo abari bacitse intege bonge basuzwemo imbaraga ubikore kuyubahisha kandi ukomeye mu nkokora imigambi yose ya Satani kuko tuzi kubishoboye. Abo Satani yafashe mpiri abo Satani atwaza igitugu
bose babohore bari bwumve ibintu mu izina rya Yesu kandi ubisunike bigere kure cyane kugira ngo benshi babimenye benshi babyumve babohorwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Eri ni irihe jambo riri kugufasha cyane muri iyi minsi? Ijambo riri kumfasha cyane muri iyi minsi ijambo rivuga ngo kuko icyo data ashaka ari iki, ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka. Ayo ni amagambo Yesu yavuze yanditse muri Yohana, mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 6 umurongo wa 40. Ni amagambo meza cyane yo gufasha umutima wanjye muri iyi minsi. Ni ukuvuga ngo umuntu wese wizeye Yesu Kristo ntazapfa iteka ryose, ngo naho yaba yarapfuye. Si ukuvuga ngo abakristo ntibapfa, turabizi bahora bapfa turanabashyingura, ariko ngo naho yaba yarapfuye azongera abeho. Turabizi ko azaba umuzuko, nicyo cyonyine gituma twiringira umwana w'Imana, kuko yapfuye akazuka kugira ngo natwe tuzagire ikirenge muke tuzazurwe twambike umubiri nk'uwo Kristo azayishuranwa yambaye. Ubwo rero iryo jambo rikomeza umutima wanjye yuko ibyiringiro byanjye atari ubusa, yuko nimara no gupfa nzazuka nkabaho iteka ryose. Imana ibahe umugisha. Amen. Eri, hari umuntu ushobora kumva uvuga aya magambo akomeye, nibyo twatangiye tubivuga ko ukiri umusore, umuntu agahita agira amatsiko yo kumenya uyu musore ibintu byamwinjiyemo gute, yabyakiriye gute. Reka tugaruke ku buhamya bwawe turebe Sunde Eric ni muntu ki. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ndi umusore nyine nk'uko nabivuze, w'imyaka iri muri 20 iri advanced, mfite imyaka iri muri 20 nk'uko nabivuze. So oya ntabwo igeramo ntabwo ijya 29. Oya nta n'ibirenze kuvuga imyaka yanjye ntabwo ari ibintu bitangaje. Mfite imyaka 27. Ndi umusore. Mba numva ubwo nakuze. Nashaje aho nagiye. Ariko Yesu ashimwe kubera yuko twizeye Kristo imyaka yahita, tuzi yuko iyo tugenda twegera urupfu. Reka mbabwize ukuri, iyo ngena ikintu ntinyira ahantu ntinya ku rupfu ni umubabaro w'umubiri, ariko sintinya gupfa. Ni ukuri kandi kubera ko nzi ko mu rupfu ariho nzahita mpura n'umwami wanjye. ngo nirembo nungenza utyo mwami, niko muri 118 yavuze ngo umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa. Yesu nashimwe. Haleluya. Rero ntabwo kuvuga niyo naba mfite 50 ubu ngubu cyangeje 70 nta kibazo. Bakristo bene data, umuntu wese ugenda imyaka ishira mu gihe ubwo mwishima kurushaho, kuko no umugisha Imana ibibahaye, mama nagenda mwegera rya rembo ryitwa urupfu, ryaho muzanyuramo mugasanga Kristo. Gusa umubabaro w'umubiri nyine wo watera ubwoba, ariko urupfu ntitukarutinye kuko ni inzira itugeza ku mwami wacu. Yesu nashimwe. Ubwo rero mbabwiye imyaka yanjye, ndi umusore ukomoka mu ntara y'Iburasirazuba. Simbizi n'ibyo byari ngombwa kubivuga. Mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Matimba niho iwacu. Ubuhamya bwanjye rero impamvu mpavuze nuko buhera iyo ngiyo bugakomezanya n'ubuzima bwanjye. Rero nko mu mwaka wa 2008 ndumva arimo muri 2008 nari mfite imyaka nka 14 gutyo, nibwo nari ndi kumwe n'umwana twajyaga turagira hamwe, anyigisha ibintu bitari byiza. Ariko ndagira ngo mbabwire mbere yuko nshyika aho ngaho, mbanze wenda mvuge ku rugendo rwanjye rwa Gikristo n'ukuntu naje kugwa nkabivamo nkajya mu byaha, none n'ukuntu Kristo yaje kunsanga akambatura. Kandi ikindi mbisabira namwe mujye mumbaza ibibazo kugira ngo munyobore neza, kuko ikintu kinini nka gutya kuvuga ubuzima bwawe mu gihe kigufi gutya biragoye kuba nabidirectinga mu buryo buzima bugomba kuza gufasha abantu. Turafatanya, Imana ibahe umugisha. Ubwo rero nk'ukuntu nari mbivuze, ubwo nko mu mwaka wa 2008 nibwo naje kwigishwa imico mibi, ariko mbere ya 2008 nakijijwe mu mwaka wa 2005. Wari umunyeshuri? Nari umunyeshuri, urumva 2005 nari mfite imyaka 11, nari nkuze nagomba kuba ndi umunyeshuri, niga mu 5 primaire nibwo nakijijwe.
ariko nyine ubu turi hahandi avuga ufite imyaka 14 umuntu mwaho yakugisha imico mibi rero twari dushyitse buriya oya reka mpere inyuma kuko nsanze ngiye guhita mvuga iby'ibyaha ntari navuga ukuntu nabaye umukristo reka maze mvuga ukuntu nabaye umukristo nuko naje kubigwamo nanahaca umurongo cyane matsindagire ukuntu hari abakristo umuntu aba ari umukristo ariko akaba yagwa mu byaha akajya mu maboko ya satani kandi akajya gusenga akaririmba muri korali kandi akavuga ubutumwa ariko afite ububata nari narutse icy'ubukristo ariko urumva navukiye mu muryango w'abakristo nyokuru yari umukristo niwe nabanaga nawe gusa twari duturanye no mu rugo papa ni umukristo yari n'umwarimu wo ku rusengero ubwo rero urumva ko nari naravukiye mu bakristo badata wacu n'abakristo mbese umuryango wacu n'abakristo ubwo nakabaye nanjye birumvikana ko nagomba gukurira mu rusengero nakuriye mu rusengero mbu mukorari ndumwana nkarima muri korari y'abana bya bintu ngo niwe za Sunday school byo nabyo nabigiyemo sibyo ko nyine ntabaga mbisobanukiwe neza none ku myaka 11 muri 2005 nibwo naje kumenya Imana reka mbivuge gutyo nibwo nakijijwe menya gakiza ibyari byo menya yuko mbese nigishwa kwatura ibyaha nigishwa kwihana ibyaha mbu umwana w'umunyamasengesho nkumva yuko gukorera Imana yo mu ijuru si ukugenda uko ushaka ni ukwirekura ukayihereza akaba ari yo kuyobora kandi mu byishaka mu mirimo yo kwizera Kristo harimo yuko ugomba kureka ibyaha Yesu ashimwe ibyo ndabyiga ndabimenya ngo umwana w'umunyamasengesho ndakura ubwo urumva 2005 2006 ni ubwo njye mu wa gatatu primaire twari abana benshi cyo gihe ntabwo yari njye nyine twari groupe yari yuzuye umwuka wera twakundaga gusenga dukora imirimo y'Imana tutishama ibintu byose twabikoraga twumva tuyobowe n'Imana koko kandi ijwi ry'Imana ryabanaga natwe rikatuyobora mu byo twakoraga ariko igihe kigeze njya muri secondaire ngiye muri secondaire niho naje gucika intege zo gusenga no muri korari handi najyaga kandi ajya mbabwire babyeyi cyase nawe wabinyuzemo bijya bibaho yuko iyo umuntu avuye muri environment cyangwa se ahantu hamwe muri society imwe akajya mu yindi ajya basha gucika intege iyo ari umukristo cyane nitaba umukristo abantu benshi muri rusange iyo uhinduye aho wari uri society ukajya mu yindi hari ukuntu biguhindura ariko ndajya mbwira abakristo ntago bagahinduwe nibihe no kuva hamwe ugiye ahandi ibyo ntibyakaguhinduye ariko nari umwana nubwo mvuga ngo nari maze gusobanukirwa gakiza ariko sininsobanukiye byinshi kandi birumvikana rero ubwo ndagenda ndatangira ncika intege n'abandi twari turi kumwe tugenda ducika intege kuko bagiye mu bigo bitandukanye aho korari twaririmbagamo urumva benshi baragenda mbese tugarutse dusanga wa muriro twari dufite muri twebwe wagiye ukendera buhoro tugenda ducika intege none 2008 rero nkuko nababwiye nagiye urumva iwacu ni mu cyaro twabaga dufite amatungo tukayaragira mbese tugakora imirimo y'abana bo mu cyaro bakora ndagenda njya kuragira rero n'undi mwana tugezeyo anyigisha ibintu nyuma naje gusobanukirwa ko ari ukwikinisha yarambwiye ngo nugenza gutya ngo urumva umeze neza ngo kandi ikintu yarambwiye akabindaga ngo mwenda kwivuga yarambwiye ngo bikore ngo uraza kubona ibintu ngo bikuvamo ngo kandi ngo icyo gihe ngo uraza kumva umeze neza yari mukuru kuri wowe yandushaga umwaka umwe ariko subwo urumva twari kimwe nta byari birenze ariko njye urumva nyine yarabimbwiye nyine ndabyemera twari abana urumva nayo mfite imyaka 14 kandi umuntu iyo umuntu ari muri icyo kigero aba yumva ashaka kwimenya akamenya nyine buri gice cy'umubiri we uko gikora n'ibiki ariko aho Satani afatira abantu Imana itugire neza cyane Imana ituganze Satani afatira abantu aho hantu cyane akababoha ariko ndagira ngo mbabwire yuko bino bintu ni bibi kuko iyo umuntu abikoze rimwe gusa bihita bikugira imbata ntabwo wabikora rimwe ngo uvuge reka biragufata bikakugira imbohe
urisibye Kristo wenyine wakubohora. Ntabwo nzi umuntu wigeze, ni bake bakunda gutanga buno buhamya bwo kuvuga ngo babaye mu buzima bwo kwikinisha, kandi benshi cyane ndabizi ntibamakanye, nta proof mfite, sinazanga ngo mvuge ngo uyu n'uyu, ariko ndabizi twagiye tuba muri za societe, murabizi namwe mu mashuri aho twagiye tuba, twajyaga tubona abantu babikora cyangwa se banabiganira, twese turabizi. Suko abantu batabikora, abantu babikora ahubwo bakabimbata zabyo rwihishwa, bagapfiramo imbere bagaceceka, ntibagire n'uwo bana biganiriza, kuko ni ibintu biteye isoni cyane, ibintu biteye isoni. Nanjye ndi kubivuga kuko Yesu yabimbatuyeho, ntabwo igihe nari mbirimo nari igihombi bibwira, reka nawe ntasinye bugira hombi bibwira, kuko nzi yuko nta muntu wari bumfashe. Kandi tukiri ahantu mbabwire, mu Kristo mwene data, ushobora kumbona ntanze ubu buhamya ukantuka cyangwa ukavuga uti wabuze ubwenge. Ndagira ngo nkubwire, igihe nari ndi mu bibazo cyangwa n'undi wese wari uri mu bibazo, ntiwari bugire icyo umumarira. Nawe rero ubikubwire wari umuseke, ukavuga uti uri umunyantege nkeya, kuki ni gute wakora ibintu nk'ibi ngibi. Ariko ubonye Yesu amugiriye neza, amubatuye ku ngeso mbi cyane, arakijijwe, utangiye kuvuga uti wasaza ibyo uri gukora naga ibyo. Oya, burya abantu bajye batureka dushima Imana. Hari impamvu. Ndumva mbere yuko nkomeza hari amagambo numva nasoma ahangaha, natanze ubuhamya rimwe, hanyuma abantu tuziranye barabubona, bagenda bamvugisha, bambwira bati ibyo ni ibiki, bambwira bati ibyo ni ibiki, barampugura. Ariko umuntu numvaga muri njyewe, nanditse amagambo, bamwe wenda barayabonye, ariko reka nyasomera ahangaha mbwire n'abandi bose babyumva impamvu dutanga ubuhamya. Ndaza no gusoma no mu ijambo ry'Imana. Hari benshi muri twe batekereza nako ndibwira yuko benshi muri twebwe badahereza Imana credit, cyangwa se ntibashimira Imana bihagije kubwo agakiza yaduhaye. Agakiza ni keza kuko gahindura ubuzima bw'abantu. Agakiza ni keza kuko karabohora. Mbabwiye ibintu nabayemo, ndaje mbabwire amateka yose n'ukuntu byaje kunyendekera n'ukuntu naje gukizwa. Ariko agakiza ni keza, karatubohora, kavana umuntu ku ngoyi y'ibyaha. Bamwe bibavana mu ngoyi za karande z'imiryango, ibyo guterekera n'ibiki abadayimoni babaragize ibitambo, Imana ikamubohora ikamukurayo. Agakiza ni keza. Ariko ntabwo dushimira Imana. Njya mbibonanirwa ndeba kuri za YouTube, ntago abantu benshi baza kuvuga agakiza k'Imana no kuvuga urukundo rw'Imana no kujyaniza kw'Imana, ngo n'abandi bari mu mwijima babohoke. Si ukuvuga ngo ndi kwigira mwiza ngo wenda ngo nje kubivuga. Oya, si icyo ngambiriye. Ahubwo ndagira ngo mbwire abantu, mureke tuvuge agakiza, tuvuge ukuntu Yesu abohora, tuvuge ukuntu Imana ivana abantu mu byaha ikabahereza ubuzima buzima. Yesu ashimwe. Noneho aya magambo arakomeza akavuga ngo njyewe ku giti cyanjye ngenekereje ndebye ahantu Imana yankuye, nta nubwo nyishimira nk'ukuntu bihagije. Kuri njyewe hari igihe nageze numva uwampa nka mikoro, nkahagarara njya nko ku musozi muremure, nk'abantu b'isi bose ukabazana ukabashyira munsi yabo, nkabahamiriza ukuntu Yesu yangiriye. Kuko nk'ukuntu ndi buze kubabwira, numvaga hari ahantu nashyitse numva ndiyanze, koko numva ndiyanze, nareba igikuta nk'iki ngiki nkegere, numva nagikubitaho umutwe, nkaza nkageraho umutwe nkagira nka gutya. Kubera ibyo nabayemo, nari nkibirimo nyine icyo gihe, nkumva nakubitaho umutwe nkawumanyura. Ariko kubera ko nyine nari ndi depression, nari mfite depression. Ibyaha bitera depression, ndababwira ibintu byinshi, Imana ibaho umugisha. Ibyaha bitera depression, nawe uri kunyumva uyu mwanya ushobora kuba hari depression irimo bitewe nuko wenda ugerageza kwihangana ngo ntukore ibyaha, ariko bikanga bikakunanira ukabikora. Ko nagira ngo mubwire ngo mu ijuru hari Imana ibohora, uyitakiye koko wumva ushaka guhinduka muri wowe, Imana yakubohora. Rero umuntu wese wakwibaza kuri ibingibi cyangwa se udashima Imana kubwo Imana yabohoye abandi bantu cyangwa se nawe yamubohoye, nukuri aba ari ikibazo. Uramutse ugendanye nanjye ukanyurana nanjye mu buzima nanyuzemo, ukagenda ureba ibyo nabayemo, nukuri ku Imana, uramutse ufite urukundo muri wowe, bamfasha gushima Imana aho kugira ngo uze kumbwira ngo ibyo ni ibiki wavuze. Ni byiza gushima, ariko ntukagende ubwira abantu bose ngo ibyakubayeho niki. Tugomba kubivuga kuko Yesu yaratubohoye, kandi hari n'abandi bakiri mu bubata nk'ubwo mbwo bakeneye kubohorwa. Yesu nashimwe. Kandi uburyo bwose wakora mu kubwira abantu, wabona uburyo nge mbonye nukuza hano imbere yanyu nkababwira. Sinagusanga mu gihugu cy'urimo, sinagusanga iwawe mu rugo,
nta nubwo abenshi mbazi muri mwebwe muri burebe ibi bintu, ahubwo ngize amahirwe Imana iramfasha mbona uburyo bwo kubashyikaho muri benshi ku buryo bworoshye. Rero niyo mpamvu ubonye uburyo bwose yaba kuri status zawe za WhatsApp, za Facebook zanyu, Instagram, mujye muhamiriza Imana, mubwira abantu yuko hariho ibyiringiro muri Yesu. Isi y'uyu munsi irababaye cyane, abantu bafite agahinda ahanini bituruka ku byaha byabo cyangwa ku mirimo y'amaboko yabo, kuko nta kintu ikintu cyari cyose kigira ingaruka. Nukora neza ingaruka nziza zizaza, nukora nabi ingaruka mbi zizaza. Izo ngaruka mbi nizo zitera abantu depression, nkuko nababwiye ngo nagize depression kubera ibyaha byanjye, nuko ibyo nakoraga nyine byangarukaga nkabona ingaruka mbi, nkanagira n'ubwoba kubera ko naramenye Imana nkuko nababwiye. Urumva nakijwe 2005 2008 njya muri ibyo bintu, ariko Imana ishimwe yuko ibohora. Nawe uri aho ngaho uri kunyumva ubuze ibyiringiro, wumva umeze nkuko nanjye nari meze, wakwisangira Yesu, waza Yesu yakubohora. Kadukomeze rero 2008 nababwiye ngo nabaye muri ibyo bintu, uwo mwana yanyigisha kwikinisha, noneho nkajya mbikora, ariko umutima ukambwira ngo icyo ni icyaha. Nkajya no mu masengesho ariko simbyihane, nabyitaga ngo navuga ngo Imana imbabarire gari ry'ubusambanyi. Niko nabyihanaga mu mutima wanjye, nabaga numva harimo kwikinisha ariko sinabivugaga. Ubwo nabaga nabivuga iwacu Imana ishoboye byose, ntabwo nabaga nabivuga. Oya, ntabwo ndo umwadeperi, ndo umwangirikani. Ntabwo nariwe nabivuga mu rusengero rwacu. Urusengero rw'iwacu hafi ya bose bari bene wacu, uko muri karitsiye aho dutuye abenshi ni nyine turi ikiryango. Okay, harimo n'abandi batari mu muryango, ariko mu rusengero twari turimo turi abantu b'umuryango. Urumva muri korali twabaga turimo turi abantu benshi bo mu muryango, bashiki banjye bo kwa badata wacu, babyara banjye, bana yanjye, barumuna banjye cyangwa bakuru banjye bo kwa mama wacu, habaga bari aho ngaho. Ntabwo nabaga najyamo ngo njye kuvuga bino bintu. N'uyu munsi wumve ndi kuvuga ibi bintu, ni Imana yonyine yanshoboza kuvuga ibintu njye ubwanjye sinabyishoboza. Nabyishoboza gute? Ibi ngibi gutanga ubamya nk'ubu ngubu ni nko kwimena inda. Abantu benshi bashobora kuba barambonaga bakabona ndi umuntu mwiza, bakavuga baterike ntari birye, ariko batazi ibyo nkora badahari, ndi njye nyine. Nawe uzi ibyo ukora uri wenyine, kandi urabizi Yesu aravuze ngo nta cyagizwe ibanga. Kandi ijambo naritekerezaga rikantera ubwoba cyane, nkavuga ngo bino bintu bizamenyekana. Vuga ngo papa wanjye bino bintu nabimenya, cyangwa se baramutse babimenye, mama wanjye akabimenya, bashiki banjye bakabimenya, abavandimwe banjye bakabimenya, inshuti zanjye, abantu bose banzi bakabimenya, mbese ntwikuruwe nkagaragara, nakwifatana. Nkavuga ngo Mana bino bintu nzabicikane. Nabibayemo imyaka rero, nagiye kuvuga amagambo menshi, nabibayemo imyaka guhera 2008 kugeza 2020, igihe kirekire cyane. Ejo bundi hashize cyakora umwaka umwe, mu kwa gatanu k'umwaka ushize, nibwo nongeye kongera gukizwa. Ibyemezo nahoraga mbifata nkavuga ngo bino bintu ndabyanze. Guhera 2008 nafataga ibyemezo nkavuga ngo sinzongera kubikora, ariko nkabikora. Nkavuga ngo sinzongera bino bintu kubisubiramo, ariko nkabisubira. Mwene data, umuntu uri kunyumva, bino bintu byabayeho, ibintu byo kwikinisha arabizi. Umwuka wo kwikinisha n'umwuka mubi ufite imbaraga nyinshi cyane, ubata umuntu wese byabayeho. Ariko sinabyo byonyine, n'abantu banyweye ibiyobyabwenge nk'inzoga nazo narazinyweye, zari zigiye kungira chronique, habuzeho gatoya. Buriya ari inzoga no kwikinisha n'iki cyafashe igihe kinini kuri wowe? No kwikinisha kuko inzoga azinyweye mfite uburyo bwo kuzigurira, usibye wenda ko niyo mbishaka na mbere hose sinari buzibure, ko mu cyari iwacu habaga inzagwa, ntabwo nari buvure urwagwa rw'ubuntu, urumva. Ahubwo icyo gihe nyine ibyo ngibyo byo byaramfasha. Buriya hari igihe umuntu agira icyaha runaka aricyo cyonyine kimubata, ibindi ubona ashoboye pe kwirinda. Ntabwo nasambanaga, sinari busambane ndi muri ibyo bintu, ariko wenda hariho n'ibindi bintu bishobora gusunika abantu bakije muri ibintu byo kwikinisha. Ndibuka icyo gihe nigeze kugerageza, umukobwa nigaga mu mbere secondaire, nigeze kugira umukobwa nkunda, ndabimubwira arantuka. Oya, mubwira ko mukunda. Icyo gisene nakabikoze byari 2007. Mubwira ko mukunda, umukobwa aranyanga. Anyanze rero, burya kwangwa nabyo, kuba wabwira umuntu ko umukunda akakwanga akagutera ngo niba ari akadobo, ibyo bintu nabyo bikomeretsa umutima w'umuntu. Uramutse uhuye n'umwaku ugahura niyo daimoni yo kwikinisha, ntabwo apfa kongera gusubira mu bakobwa. Kuko uvuga uti n'ubundi byo nashakaga ndabibonye. Niyo mpamvu bifata abantu rero bikababata. Hari benshi bavuga bati nibabona ntashatse bizagenda bite, akaba yashaka kugira ngo ahishe yuko aba muri yangeso, akazana umugore cyangwa agashaka umugabo ariko aba muri yangeso. Mu by'ukuri ari nka cover up, ari ukugira ngo ahishe
yangeso ye yo kuba hari ubundi buzima niba nabyita ngo iki ubundi buzima buri sexuel kandi ivuge gutyo bwo umuntu uzabyumva utabyumva mbabarire ubundi buzima buri sexuel we yifitiye akaba yazana undi akayabikora cover up hari n'igihe natekereza mvuga ngo sinzashaka mvuga ubundi nzaba nshaka n'ubu buzima ndimo kuko nari nananiwe kugira gute kubyikuraho nananiwe kubyikuraho ngo nzashaka n'ubu buzima ndimo bikunde umwana w'abandi se nzaba nzanye yo kwicira iki urumva kuko numvaga ari ibyo ariko Imana ishimwe yuko ibohora ikamva reka mbabwire niba hari umuntu uremerewe n'ibi bintu cyangwa n'ibindi byose yaba ari ukuba warabaswe no kunywa inzoga warabaswe n'ubusambanyi warabaswe n'ishyari ubona mugenzi wawe wageze ku kintu cyiza hari ibintu bikubaho bikakubaho nyine ukabimbata yabyo hari umuntu buri nk'ukuntu umwe abimbata yo kwikinisha undi akabimbata yo gusinda hariho n'umuntu ugenda akabimbata y'ishyari yabona mugenzi wageze ku cyiza akumva yahora asenya iby'abandi ariko nawe ubwo bugome niba ubwibonamo wabwira Imana ikakubohora rero mbabwiye ko nabibayemo imyaka ubwo ni guhera 2008 kugeza 2020 bari imyaka 12 ndimbata yo kwikinisha hari igihe cyageze ajya mbikora inshuro nyinshi ku munsi ngeze aho ngaho mu mutwe ndacanganyikirwa bamwe bajya bavuga ngo nta ngaruka bitera ntaki ariko bitera ingaruka nyinshi kuko ingaruka byakugizeho yego ingaruka byangizeho nabaye umuntu icyambere na mbere n'ingaruka zo mu mutwe mentally ugira ukuntu hindutse mu mitekerereze yawe iyo bikubayeho iyo bikugize imbata cyane nyine kuko urumva ntabwo byahise bingira imbata nyitangiye kubikora 2008 ntabwo byahise bingira imbata hari byatangiye kumbaho ikibazo gikomeye mu myaka uko imyaka yagiye ishira ariko uko nagendaga nibona byatumaga mu mutwe wanjye ngira ibibazo cyo ni ikibazo gikomeye iyo ni imwe mu bimenyetso bya depression depression ngo nagahinda gakabije niko nabonye mu Kinyarwanda babyita ibyaha bitera agahinda gakabije umuntu w'umusambanyi cyane nibwira yuko hari igihe yireba akavuga ati ako ibintu nzabikizwa n'iki ibintu nzabireka nteko ndiba binyangiriza ubuzima kuko bishobora kumwicira planning mu gihe wenda aryama n'abakobwa wenda yabanje gufata umwanya mwinshi wo kubatereta no kubahonga ibyo bintu birangiza hari byinshi bikwangiriza ugasanga mbese turaruzinga hari byinshi dutakaza kubw'ibyaha byacu kubw'ubuzima bw'ibyaha tuba twiberamo mu mutwe rero bigira ikibazo ikibazo kinini cyane nagize ni ikibazo cyo mu mutwe kuko nababwiye ngo hari igihe nageze nkumva nakubita umutwe hari igihe nabaga ndimo kwiga nkamana umutwe nkabishyira nko ku meza mbitekereje ntabwo najyaga ntana nabyo nabaga ndimo ntekereza iyo ntabaga nabikoze cyangwa nabaga maze kubikora nagiraga kwicuza kwinshi cyane nkumva agahinda kenshi mu mutima ngavuga ngo ariko ubu ngubu bino bintu nzabicikane noneho umutima ukajya umbwira ngo ibaze uko Imana iri kukureba mbese urumva nk'umuntu wari warabayeho umukristo nko guhera 2010 ho niho ubwo narekeye ndavuga ngo ntabwo nakomeza kujya kubeshya nago ndi umuntu ukunda kwibeshya ngo mu mutima wanjye nyine ngo nishushanye biravuna niyo mpamvu ntabikunda n'ubu ngubu ndi umukristo ndamutse nongeye nkagira umwaka usibye ko mu izina Yesu bitazambaho nkongera nkagira umwaka nkagira nk'ibintu bimbata simbizi ntabwo nakongera kujya kubeshya abantu ngo ndi umukristo kuko ni bibi wowe ubwawe psychologically bikugira nabi byandi navuga ngo bya depression hari ibintu byinshi bitari depression kandi abantu bazikururiye iyo wishyize ishusho itari yawe ibyo bintu bitinde bishyire kera biragushyikira mu mutwe bikakwangiza rero nabaye aho ngaho n'ubwo buzima kirahantu numva ndiyanze numva nakubita umutwe nko kugikuta nkawumanyura nkavuga ngo ndimbwa garuko njya mvuga mwihangane ururimi ndi gukoresha kuko ndi kubabwira ukuri bavuga ngo ndimbwa nk'ubungange maziki bavuga ngo mu rugo baba bandeba aho ngaho bakagira ngo ndi umwana muzima kandi naho napfuye mpagaze mbese nari umuntu utifitiye urukundo na rukeye nariyanze urumva imyaka 12 ukora ibyo bintu nababwiye ngo hari igihe frequency cyangwa se inshuro bikora mu munsi ya mu cyumweru nizo zikwangiza kandi ndagira ngo mbabwire hano hanze komana reka mbasomere
cyangwa nta n'impamvu yo kwirirwa mbisoma, bazajye kuri Google bakore Google search barebe, bandikemo ikintu cyitwa masturbation mu cyongereza, bandike masturbation na effects zabyo cyangwa se n'ingaruka zabyo, effects of masturbation, bazagende barebe, bazasanga hari benshi bazababwira ngo ntacyo bitwaye, ngo biri normal. Hari n'ababyezi website menshi online, hariho niyitwa NHS, ni yo bita National Health Service yo mu gihugu cy'Ubwongereza, iravuga, urumva ni ya leta, irashyigikira kwikinisha, ikabwira abantu ngo iyo udasohoye, niba navuga ngo niba nabyita umwanda ukurimo, iyo udakoze mu Kinyarwanda biragoye kubivuga, gusohora. Yego. Okay. Nta kibazo. Iyo amasohoro atavuye mu muntu. Ngo niho ndavuga cyane cyane ku bagabo. Ngo nibura 3 mu cyumweru byongera amahirwe yo kurwara iyo bita prostate cancer. Reka mbiganire muri ubu buryo. Yes, barabivuga byongera amahirwe ngo yo kurwara, ushobora gusanga biri scientifically proven. Ubwo nyine impamvu nabivuze amahirwe nuko ari probability. Niba probability umuntu yayita ibyago cyangwa amahirwe simbizi, ariko hari ijanisha ryinshi yuko warwara prostate cancer. Kuko abari bibibwo ni ibyago. Ibyago byo kurwara prostate cancer biriyongera iyo ngo udasohoye 3 mu cyumweru. Ariko bantu reka mbabwire, hari igihe satani azana amayeri akacisha mu bantu bize bakoze za research, ubushakashatsi bagashyira hariya, akabinyuza mu bintu byinshi, akagutera ubwoba, akakubwira ati nudakora imibonano nyine ngo ayo matemba buza gusohokemo nibura 3 mu cyumweru, ubwo nyine prostate cancer chances ziziyongera, ubuzima bwawe buri mu kaga. Bakamenyesha, bakabwira abantu inshuro nyinshi yuko rero ibyo bintu ari nta kibazo, bakabyeza mbese bakabiha umugisha, abaganga barabyeza bakabimugisha, bakavuga ngo kwikinisha nta kibazo biteye. Kandi abantu benshi aya makuru ava muri West cyangwa se muri ibihugu bikoresha Icyongereza, Amerika, Ubwongereza, i Burayi, ibintu by'abazungu, nukuri turabyumva pe, tunabyakira neza, tuba tuvuga ngo abazungu nyine bateye imbere kuturusha, ubwo research bakoze cyangwa ubushakashatsi bakoze n'ubwo ngubwo. Ariko ndagira ngo nkubwire, ntabwo uzatinda kwibonera ingaruka zabyo cyangwa se wenda baranazibonye. Sindi kubwira abantu ibyiza byo kwikinisha ni bibi, kuko ngewe mentally nyine mu mitekerereze yanjye byangizeho ingaruka. Hari n'igihe nageze aho ngaho nkajya nibagirwa ibintu, nkajya nibagirwa ibintu, abana twabanaga, abasore twabanaga bakabyambaza, ariko se reka bite. None naho byanageze ngira ikibazo cyo guhura n'abantu, nkumva sinshaka kubareba, nkumva sinshaka, kubera ko nari mfite ikibazo cyo kuvuga ngo nari mfite ikibazo muri ngewe, depression already yaramaze kumfata, ariko sinari nzi byari byo, sinari mbizi ko depression. Naje kugenda nyine nsoma, ngira gute, ngenda nimenye niyigisha ibyo nkura kuri Google n'iki, kuko Imana yaduhaye ubwenge, turasoma tukamenya ukuri n'ibinyoma tukabimenya, uhitamo icyo ushaka kumva n'icyo udashaka kumva no kumvira nyine ubwo ngubwo. Nasanze rero ibyo bintu byari depression, nagize ikibazo muri ngewe. Urumva abantu sinari ngitinyuka guhura n'abantu, namaze nk'ukwezi najya ku ishuri, ibyo bintu byambayeho 2013. Nari wamaze ukwezi utajya ku ishuri, wagombaga kuburiyo. Reka nyine ngusobanura ukuntu byagenze. 2013 nagiye kwiga mu gihugu cy'Ubwongereza, nari ngize amahirwe, mbonye buruse ngiye kwiga, nari mbonye amahirwe nyine yo kwiga. Ngezeyo mbonye amahirwe, urumva nari mvuye iwacu mu cyaro, ntabwo ibintu bya internet nari mbimenyereye neza. Nagezeyo rero mbonye internet, mbonye nyine uburyo bwo kujya muri bya bindi neza. Noneho ndagenda noneho nkareba amaprono cyane, akamfasha mu bintu byo kwikinisha. Mbere nikinishaga ntakoresheje izo za prono, ariko nyuma binsaba kujya nzikoresha, kuko ntazifite nyine ntacyo nabasha gukora. Murumva ukundi byangiza, nukuvuga ngo mu mutwe nyine ugenda uhinduka, kuko bino bintu ni mu mutwe byose. Iyo mu mutwe hari ukuntu rero systeme yo gukora ko kumubiri wawe ihindurwa nuko mu mutwe wahindutse. Rero ibyo bintu abantu nibabireke. Izo ngaruka zambayeho ndibwira ko atangiye nyine n'undi muntu wese abibayeho ku rugero rwo byangereyeho, n'ukuri
bigombye kuba byaramugezeho. Nari ntangiye kwiga ubwo nari maze nk'ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri, ni nk'ukwezi kumwe ukundi ubwo mba namaze kwinjiramo tayari nkajya nirirwa nirebera ibyo bintu by'amaporono, nkareba na filime, ubundi nakora ibyo bintu byo kwikinisha. Ntabwo ari uko mvuze ngo wenda nawe none ikintu buri segonda, ariko narabikoze cyane. Nyine nafataga umwanya ndi kureba filime, nakumva ndushye nkahita njya kureba porono, nareba porono abankoze ibyo ngibyo byo kwikinisha. Noneho ugasanga mbikoze nka 3 ku munsi, biragenda biranyangiza byose no gufatanya na filime, kuko urumva ubundi kureba muri screen cyane hari ukuntu byangiza mu mutwe. Abantu bajye bagabanya, mbona n'abana bakunda amatelefone bakina amagame n'ibiki, ibyo byose bigira ingaruka mbi ku mitekerereze no ku buzima bwo mu mutwe. Abantu babimenye bajye bagabanya. Nuko rero ibyo bintu bingiraho ingaruka iremereye, ngo kwiga mbasa n'ubiparitse, kuko nabaga nabyutse wenda nka saa 4 za mu gitondo cyangwa saa 3 za mu gitondo, kandi ari saa 3 aribwo twagatangiye kwiga, kandi tukiyagera baratubwiye ngo muzajye iminota 5 atarinjira ugazajya yigumira hanze. Ubwo nyine baba bimbitsemo, nari umuntu ukunda kumvira n'ubwo nkunda kumvira, ubwo mbifata gutyo. Ubwo rero nabona isaha zingera nkavuga se ubundi ngubu ndabyutse ndarushye mu mutwe, ngera ahantu nduha mu mutwe neza, noneho nkajya ntekereza ibitekerezo ndavuga ndubanza banandeba bakabimbonaho ibyo byaha byanjye. Ubwo bagenzi banjye twiganaga twe twarajyanye baza nko kundeba bavuga ati Eric yararwaye, byagenze bite katakiboneka, baza nababona kariwe ngiye gukingura nkahita njya nkubitaho urugi ngasubiraho. Byambayeho rimwe baravuga ati Eric none ngira ngo yarwaye mu mutwe ngira ngo, ariko nabo ni bari bazi byari byo depression sabunda abanyarwanda. Ubungu nibwo itangiye kujya hanze abantu bayivugaho, no kwishuri ntibigeze bamenye byari byo, ubwo baranyandikiraga bakambaza ngo bite byawe. Ariko ubundi nyine byari ibintu byinshi by'uruhurirane, ibyo bintu kuba mbonye internet bigahita inganzi ndusha imbaraga, none bigakubitaho nuko nari impinduye environment, nari impinduye aho societe bimfasha kwangirika. Ndajya ngo mbabwire, hari igihe wohereza umwana wawe akava wenda i Kigali akajya kwiga mu ntara, agahurira cyangwa se akajya no hanze y'igihugu, agahurirayo akabona uburyo mbese bwo kubohoka, ngakora ibyaha, yajya mu biyobyabwenge, yajya muri groupe z'ibiyobyabwenge n'ibiki. Urumva ngiye umwaka unagize nahuye na wa mwana anyigisha bino bintu bibi. N'abana bawe cyase nawe ushobora gusanga ariko byakubayeho, ugasanga wenda wahuye n'umuntu akugisha ibintu bibi. Ndebwira ka benshi nta muntu byivumburira, abyigishwa n'undi numbazo wa mbere wabivumbuye uko byari bimeze, ariko nta muntu upfa kubivumbura, ahubwo tugenda tubyigishwa n'abandi. Abantu bagenda nyine ibyiza tubyigishwa n'abandi, n'ibibi tubyigishwa n'abandi. Rero ngiye hanganje kukubwira ngo hari Yesu ubatura akavana umuntu mu byaha, ibyari kubayeho umugozi bigutsikamiye cyane, bya bindi bigutesha agaciro, ukumva reba narigeze ahantu numva ntanareba mu maso y'abagenzi banjye, nari namaze guteshwa agaciro n'uyu mwuka mubi wo kwikinisha. None se uri aho ngaho ku ishuri mu Bwongereza, ubwo ntabwo byakugizeho ingaruka mu myigire noneho, cyane ko waratubwiye ko wamaze ukwezi utajya mu ishuri? Amahirwe nagize byari nibwo twari tukigerayo, wari umwaka wo bitaga umwaka foundation wo gutangira. Nta bintu birenze cyane twigagamo, usibye icyongereza wenda cyabaraga cyane, ariko ibindi byari ibintu za shimi muri twe twarize nangaha, nta byari birenze byari birimo. Ntabwo rero byangizeho ingaruka cyane ku bijyanye n'imyigire, kuko nagize amahirwe bita binegera n'igifungo cya Christmas. Urumva ubwo rero ngaruka mu kwa mbere numva somehow nabaye refreshed mu mutwe, nyine narasenze mbwira Imana, ni Imana mbabara nkure muri ibi bintu, ntabwo nabasha gukomeza ubuzima gutya mbabare, kuko nari ntangiye kumva abagenzi banjye bahwihwisa ngo bashobora no kukwirukana ugataha. Ndavuga ni byaba ari igisebo gikomeye cyane kugira ngo mbenje nangaha bavuga ngo n'umwana abonye buruse mite ntaha ngo kwiga byananiye. Cyabaraga numvaga nyine ari igisebo nta kwikorera. Ndavuga ngo Mana mfasha, ariko urumva sinabaga nshaka gukizwa. Uri kubyumva, ngiye nabaga nanga kigisebo cyanzaho. Abantu rero ni ikintu bakwiriye kumenya, nuza ku Mana ushaka gukizwa, Imana izagukiza. Nuza ku Mana ushaka kwirinda igisebo, nukuri Imana izakikurinda, ariko gumana ibyaha byawe. Ikiza nuko wazubwira Imana ngo mbabarira nkureho ibyaha, kuko muri wowe biragushengura. Ngewe ndumva nta miyaga mfite yo kubwira abantu ngo nibikorera ibyaha, ngo kugeza igihe ngo bazumva ngo babirambiwe. Icyo gihe uzajya kuhashyika wumva wanakwiyahura. Hari bamwe biyahura kubwa bino bintu byo ndi kuvuga. Najyaga ndeba ku ma YouTube, ndimo kugenda nyine ndeba, nkareba bamwe ngasanga barimo baravuga ngo ngiye kwera ko nagerageje kureka kwikinisha birananira, ngiye kwiyahura.
bitera depression nyine ishyika kuri urwo rwego. Abandi bakavuga, hari ushobora kuba yavuga ati sinzongera no guhura n'ababyeyi banjye hato batazandeba bakabibona, nk'ukuntu nanjye nanze guhura n'inshuti zanjye. Ariko Yesu yaraje ngabohore ababoshye. Yesu yaraje ngo nyine yazanye umwaka w'imbabazi z'Uwiteka kugira ngo ibisenzegeri bibohoke bikizwe mu izina rya Yesu. Niba warabaye igisenzegeri nk'uko nanjye narabaye igisenzegeri, niba uri igisenzegeri uyu mwanya turi kuvugana, nawe waza kuri Yesu akakubohora. Nukuri kandi ndi kubabwira ibi bintu so kugira ngo wenda ngo mbabwire ngo ubu ngubu ngo ndi umukiranutsi, ngo nkora ibitangaza, ngo ndi igitangaza, ngo ndi umukiranutsi. Oya, mbasha ibyaha nabikora, njya mvuga nabi rimwe na rimwe, nyine ntabwo ari lifestyle yanjye, siko mbayeho, ntago mbayeho nk'ukuntu icyo gihe nari mbayeho. Ariko intege nke zishobora kuza, byanashoboka ko waranakijijwe ibyo bintu warabiretse, undi munsi umwe Satani akagutega ukagwa, ariko ujye umubwira uti wa mwanzi wanjye we, naho nagwa zongera mbyuke, kuko Uwiteka ari we gakiza kanjye, ari we byiringiro byanjye, ntabwo uzampeza mu mwijima. Nimba mu mwijima Uwiteka azagera gute? Azamurikira. Kandi Uwiteka ni mwiza, reka mbabwire, arabohora. Komana Imana ishimwe. Amen. Seriously nageze ahantu numva ndiyanze. Iki kintu sinzi impamvu ndimo komeza kukigarukaho, ariko ni theme cyangwa se ni highlight y'ubuzima bwanjye muri iyo myaka 12, kwiyanga. Kuko nabayeho numva mfite isoni muri ngewe, mvuga ngo baramutse hagize umuntu umenya ibyanjye cyagenda bite. Si uko nabikundaga, ahubwo byandushaga imbaraga, nagerageza kubyiyambura bikandusha imbaraga. Reka mbasomere icyanditswe, Yesu atugirire neza. Mbasomere icyanditswe cyo muri Mariko na Luka ibice 8 umurongo wa 20, ndibwa ari 29. Luka 29, Luka 8:29 avuga ngo icyatumye abivuga atyo nuko Yesu yari ategetse daimoni kumuvamo. Ariko igice naringambiriye ni iki gikurikiyeho. Daimoni yajyaga mutera kenshi, nicyo gituma bamurindaga bamubohesheje iminyururu y'amaboko n'ingoyi y'amaguru, akabicagagura, daimoni akamwirukana mu butayu. Aha hantu narahasomye numva Imana imishuriye yuko kuri ngewe nyine, numva Imana imishuriye yuko hari nanjye iminyururu najyaga nishyiraho kugira ngo nyine ntakora iki cyaha cyo kwikinisha. Nkavuga ngo byajyaga bimbaho, nkavuga ngo kubera ko bino bintu byangize imbata, ngiye kujya mba ndi kumwe n'abandi bantu, sinakwikinisha ndi kumwe n'abandi. Ni ibintu nakoraga ndi ngenyine. Umuntu wese ukora iki cyaha cyangwa ukora n'ikindi cyaha, unywa ibiyobyabwenge, ntabwo abinywera ku karubanda ko banagufata bakajya kugufunga, ntabwo wajya gusambana ku musozi, nyine twitwikira umwijima ahantu abantu batatubona. Noneho rero nageragezaga kuvuga ngo none nzaba ndi kumwe n'abandi bantu kenshi bishoboka. Ntagerageza kujya nyine mu masocial groups, bazaguhereza counseling, bajya bakubwira bati hari benshi bashobora kujya no kwa muganga bakabwira ati mungire inama nabirekane. Benshi bashobora kubwira ati gikunda kuba uri kumwe n'abantu, kuko ibyo ngiye ntabwo nigeze njya kwa muganga ngiye kubaza, natekereza nyine nkabona ikintu cyamfasha. Hari igihe byamfashaga ibi ngibi mbabwiye, kuko no kwiga byaje gukunda, kuko naragabanyije kuri level nyine zangaruka zo mu mutwe zagiye, kugira ngo umuntu nyine muzima, ntekereza neza, niga neza, ndiga ndatsinda nyine amasomo ararangira ndanataha. Ariko hari iminyururu twishyiraho tukavuga tuti reka tube turi kumwe n'abandi, bitongera kudufata. Reka wenda tujya no mu rusengero, wenda hari byagenda. Ariko ngo daimoni ngo yajyaga mutera cyane, none ngo bakamubohesha iminyururu ku maboko no ku maguru, ariko daimoni yamutera akayishwanyaguza akamwirukangana mu butayu. Nanjye nuko byagendaga. Nundi wese uri kunyumva ufite icyaha cyamubayeho imbata, cyamutsikamiye, mbese umwuka mubuka mutsikamira, niba ari kwikinisha, niba ari kunywa inzoga, niba n'ibindi byose, bikamufata bikamugira imbohe. Ugerageza kwirinda kubikora, ariko Satani akaza agafata ya minyururu wibohesheje akayicagagura. Niba wibohesheje kuba uri kumwe n'abandi bantu, akaza akabicagagura, ukabona akanya gato uri wenyine ukaba wabikoze. Ariko yahuye na Yesu, Imana ishimwe, yahuye na Yesu, daimoni irataka iti duhuriye mwana w'Imana. Ku murongo wa 39, kuko Yesu yahise amwirukana aba daimoni baragenda. Ahantu bitangaje nuko aba daimoni bagiye mu ingurube zipfuye, ba nyiri ingurube birukana Yesu muri uwo mudugudu, kubera ko umva bo barebye inyungu zabo. Hari benshi bazababara ngo wakijijwe,
cyangwa bakanakuvuga nabi bakanakubwira nabi ngo wakijijwe ngo urimo uratanga ubuhamya. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntugire ikibazo, baba babaye kubw'ingurube zabo zipfuye, kuko hari igihe wenda hari bamwe mwabaga muri inshuti, hari inyungu wenda bakubonagaho, cyangwa se nawe mbese inyungu ziba ari nyinshi mu muntu. Hari inyungu ziri psychological zo mu bitekerezo, kumva wenda ufite inshuti runaka ukumva nyine hari umumaro bikumariye, ariko wakumva ya nshuti yawe yagiye ku karubanda irimo iravuga, ugahita uvuga uti ibi ni ibiki, nta nubwo nzongera no kugendana nawe niba ari na buriya buzima. Ariko mujye mubareka nta kibazo. Ingurube zarapfuye, birukana Yesu muri uwo mudugudu, baravuga ngo ntuzongere kuza ahangaha, ngo tuvire ahangaha, turakwinginze. Ariko umuntu yari amaze gukira. Rero buri gihe nafata uyu muntu wakize kuruta za ngurube 1000, kuko zira ngurube umuntu yari bwongera korora izindi zikongeza ka 2000. Ariko nta muntu uriya muntu yapfa yishwe n'abara abadayimoni, nta wari bubashe kumukiza. Yesu natugirire neza. Mwene data rero ntugire ikibazo, bazarakara kuko ingurube zamaze kurohama, ariko Yesu azishima ko we wakize. Kandi ngiyo umuntu umwe ngakijijwe ko mu ijuru ngo haba ibirori, kuko abamarayika b'Imana barishima kuko habonetse umwe mu bera, habonetse umwe mu bana b'Imana. Yesu ashimwe. Amaze rero kumukiza uyu muntu, niyo hari ibyo nababwiye ngo ndaza kubabwira impamvu duhamya 39:8, Luka 8:39. Yesu yaramubwiye ngo witahire uji wawe. Uyu yarashatse kugendana na Yesu, ariko Yesu aramubwira ati witahire uji wawe, ubatekerereze iby'Imana igukoreye byose. Nuvuga ngo hari itegeko dufite riva kuri Yesu ryo kugenda tukabatekerereza iby'Imana dukoreye byose. Imana yarambatuye sinabyihererana ngo nceceke hari abandi barimo gushengurwa nkanjye nkuko nari meze. Ahari wakumva aya magambo nawe ukabohoka, ahari wakumva iminyururu, wenda ko hari iminyururu nawe ujya wihambiriza, ariko daimoni kakusha imbaraga iminyururu ukayituraguritsa, ukongera ukirukanka ukomongana mu butayu ukajya gukora bya byawe ukora abantu batari kukureba. Ariko Yesu muhuye n'uyu mwanya, kandi Yesu abagendagenda ahantu hose, umwuka w'Imana abagendagenda ahantu hose yemeza abantu iby'ibyaha. Wumva ijambo ry'Imana, Imana igucira urubanza mu mutima ikakubwira iti ibi ni bibi, ibi ni bibi, ibi ni bibi, warekera aho ngaho. None niba wumva ushaka kurekera aho ngaho uhuye na Yesu, muri aka kanya ushobora kwatura ukamubwira uti Yesu mwana w'Imana, mbabarira unkize umbohore. Ariko niba wumva ushaka kwiyereza Yesu koko, ariko niba nta kwiyereza Yesu kurimo, ndagira ngo nkubwire iyo deliverance ntabwo yakora. Bishobora gukora akanya gato, kuko nababwiye kenshi ko hari igihe nageragezaga kubihagarika bikongera bikagaruka. Nese eri wenda turimo tunagana ku musozo, nshaka warugeze ahantu nashaka kubaza, uvuze ko wajya kubigerageza ukabigereza n'igihe gito bigakunda, ariko still nonge ukongera ukabisubiramo. Ariko kugeza ubwo waje gufata icyemezo noneho ubireka burundu. Tujya tuze gufasha n'undi muntu nawe wenda uri muri ingeso, uburyo wakoresheje kugira ngo ubashe kubivamo. Tujya tureba aho hantu. Mwamfasha mwanyemerera nkaririmba indirimbo. Hari ikibazo? Indirimbo ya 40. Yego, nta kibazo. Indirimbo 88 mu gushimisha. Numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ngo njye musenga iteka, ntacyo nzamuburana. Yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariye ibyaha, atumanira de, nasaga n'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi ni unkomeza. Yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariye
yatwariye ibyaha atumanera de. Amen. Imana ibahe umugisha. Arakomeza igitero cya gatatu akavuga ngo singira ikiza nkora nyibeshejweho n'ubuntu bwawe gusa, kugira ngo mbabwire ukuntu Yesu yansanze akambatura akampa agakiza nanone. Hari abantu bajya banga agakiza nigatakara, n'ukuri karatakara. Nari nkijijwe nk'uko nababwiye, igihe kigeze mbivamo. Iyo ufashe umwanzuro Imana ntiyakwirukana, kuko handi nababwiye muri Yohana 3:40 hejuru hari imirongo ibanza Yesu avuga ngo ntawe uza hondi atari data umureheje, ngo kandi nanjye umuntu uza hondi wese ngo sinzamwirukana na hato. Yesu ashimwe. Yesu ntiyirukana abantu bamusanze. Ntabwo Yesu yagucungura ngo narangiza avuga ati sinyigushaka, oya, ahubwo twebwe hari igihe dukunda umwijima, kuko Yesu aravuze ngo bakunze umwijima warutisha umucyo. Umucyo waraje ariko ntibawemera, bikundira kuko imirimo yabo yari mibi, bikundira umwijima. Nanjye nuko byari byaragenze, nakunze imirimo y'umwijima mbirutisha umucyo, mva mu gakiza k'Imana. Rero agakiza abantu bajya bakajugunya rwose bakakavamo, bakaba bameze nk'abapfuye mu mitima yabo, nk'uko ni umuririmbyi yavuze. Kandi Pawulo yabibwiye Abefeso aravuga ngo namwe yarabazuye mu mitima, ngo namwe mwari mupfuye mu mitima yanyu kibazurana na Kristo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umukozi w'Imana umwe rero Imana yaramutumye muri gihe cya corona bya mu kwa gatanu, nari ndaha nyine birumvikana, nandi muri guma mu rugo, nanjye aho nari ndi hose ndi mu cyumba muri self isolation. Noneho ntibyari self isolation ko nta corona nari mfite, ahubwo nari ndi nyine mu cyumba kubera ko byari guma mu rugo. Noneho rero nari ndimo ndeba kuri YouTube kuri channel imwe, mbonaho titire ifite igikabyo cyinshi ngo umugore uvuye mu ijoro. Ndahira baza abantu abatubuzi koko bazagera he. Nta gahunda yo gukizwa nari mfite, mbabwire. Gusa nari ndemere mu mutima wanjye, hari ibintu byinshi byabaye uruhurirane byongera kuri iki cyaha cyanjye cyandemereraga, ariko hajeho n'ikindi kintu cy'ukuntu hari numvaga nshaka gufata ubuzima bwanjye nkabudedicatinga ku kintu runaka. Muri nge mba numva nshaka kuba umuntu uri umwe, mbese uri part of something bigger than himself, mbese umuntu uri mu bintu bimuruta we ubwe, bimuruta ubunini, bimuruta agaciro, bimuruta nuko numvaga nshaka. Rero nagerageje ibintu byinshi mbese, ariko nasanze nashatse kuba impirimbanyi y'umuco nyarwanda, ariko nkumva umutima wanjye nibigukurura neza. Nshaka kuba ngo impirimbanyi ngo ngaranira Pan-Africanism, ariko nsanga nabwo ntabwo birimo kuvamo neza, kuko nyine umutima wanjye nyine hari ikintu washakaga kwinjira mu bintu binduta ubunini, nkaba mbese nk'imbata cyangwa umugaragu wabyo. Sanga ariko ibyo byose ntabwo biri gukunda, ahubwo nsanga kuba umukristo, kuko nuko ibyo nabitekereje nyuma ko nari ndimo ntekereza ikimana yari irimo yubaka muri njye kugira ngo nkike kuri ako gakiza. Nashakaga kugira ngo niyegurire ikintu kinduta ubunini. Sanga ubukristo rero kuri ubu ngubu nicyo kintu kinini nakwiyegurira bigakunda. Simbe ndeba ku banyarwanda gusa, simbe ndeba ku banyafrika gusa, ahubwo nkareba ku muntu w'Imana yaremye muri rusange. Nasanze ari byo biri hejuru y'ibindi byose, izindi causes zose. Cyangwa cause buriya mu Kinyarwanda wayita iki? Nyine yaba nk'impamvu, ariko hari ukuntu cause mbese nka kuno uvuga uti hari nk'intego y'intego z'abantu biha bagahirimbana, wenda arabona njya mbona ngo bakurikira Imana y'u Rwanda bashaka kugarura wenda ngo umuco ngo niba wacitse simbizi. Hari bamwe bavuga bati twebwe tuzahirimbanira wenda tuzahirimbanira kurinda ibidukikije, twebwe tuzahirimbanira. Nasanze ikiruta ibyo byose ari uko umukristo, kuko umukristo w'ukuri ahirimbanira kurinda ibidukikije, kuko nibyangirika imihumekere n'ibiki byacu nk'abantu nabyo bizagira ikibazo. Umukristo w'ukuri ahirimbanira amahoro muri Afrika, mu Rwanda, ku isi hose, kuko amahoro, ariko abihirimbanira ati abwiriza ubutumwa bwiza, kuko nizo mbaraga z'Imana zibohora abantu. Yesu nashimwe. Agakiza rero ukuntu kanjemo, narebye ya video nyine nababwiye ngo umugore uvuye mu ijuru, ariko nari nayipinze cyane, ntangiye kuyumva numva ijwi ry'ubuhanuzi, ndavuga se abahanuzi basigaye bajya no kwizacano bagahanura live. Numvaga nyine ibyo bintu bitabaho, ngewe numvaga ari ubupagani, ariko burya Imana ishobora gukora ikintu kitamenyerewe kugira ngo abantu b'Imana bakizwe. Imana yavuzemo amagambo menshi, ariko muyo yavuze yaravuze ngo
nawe uri mu busambanyi, nawe uri ndumva no mu kwikinisha yarabivuze, nawe uri mu bintu byinshi nyine, garukiraho ndakureba ariko garukiraho. Numvaga ari ngiri kubwira icyo gihe, ninjye numvaga Imana iri kubwira, sinumvaga ibwira undi muntu cyangwa undi wese, numvaga ari ngiri kubwira, yavuganaga n'umutima wanjye. Yesu nashimwe. Hajya Imana igusanga ikavuga n'umutima wawe ikagutsinda. Yesu yaravuze ngo umwuka w'ukuri naza azabatsinda ku by'ibyaha. Yesu nashimwe. Yaransinze ku by'ibyaha kuko sinari naramenye Kristo, ntabwo ibyaha byari byarambanye byinshi muri njyewe. Imana irambwira muri iryo jwi ry'ubuhanuzi rero ngo umutima wawe nawubabarira nk'uko nababariye na Dawidi. Ndatsindwa, ndihana, ariko nyine ntibyaba serious. Hashize nk'icyumweru nongera nsubira muri bya bindi byanjye niberagamo. Hashize nk'icyumweru kimwe ndongera none ndabyumva, ndavuga ndeka nongere mbyumva. Aho hakabiri rero niho havuyemo imbaraga zidasanzwe z'Imana zibohora. Ndabohoka, ndambarara imbere y'uburiri bwanjye ndirira Imana, ariko amarira yanjye si yambohoye, ahubwo nabohowe nuko nabwizaga Imana ukuri yuko ndambiwe koko. Nari ndambiwe koko, nari mbabaye, umutima wanjye ubabaye koko, urushye cyane kubera ibyaha byanjye nabagamo. Ibyo bintu byinshi iyo ugerageza gukora ibintu bikanga, hari ukuntu biremerera umutima w'umuntu. Mbabwiye koze zinashatse kwinjiramo ariko ngasanga zirafunze nyine si izanjye, umutima wanjye uraremererwa cyane. Ariko none icyo gihe ndirira Imana, ndayibwirana Imana, ndashaka noneho kugaruka nkabo wawe, ndagarutse mbabarira, nyezu ntunganye. Nari imenye ibintu bya Gikristo, nari mbize, nari nzi uko umuntu yatura ibyaha, nari nzi ukuntu umuntu abwira Imana. Reka kandi mbabwiye iki kintu, mwene data, si ngombwa kujya kubwira, sinje kubagomesha ngo mbabwire ntimuzajye kwatira abapasiteri banyu, cyane none ubu turi no muri Guma mu Rugo, wenda abenshi hano muri Kigali no mu tundi turere. Ariko Imana ni papa wa twese, Yesu ashimwe. Ariko abamwemeye bose bemeye Kristo, Imana ni papa wabo. Imana ni so. Niba uyizera, Imana yavuze ko abakiranutsi bayo bazabeshwaho no kwizera. Kwizera konyine niko kutubeshaho, ntabwo tubeshwaho n'ikindi cyose. Rero niba ufite kwizera muri wowe yuko Imana yakubabarira, kandi nta kintu kirenze wakwizera kuruta imbabazi z'Imana, izera uvuga uti Imana ndaje, ndahindukiye. Kuko nge numvaga noneho atari ukuvuga ngo ntagaragara nabi, ngo ntongera gutsindwa amashuri ngo bikananira, ngo nkaseba. Oya, numvaga ndambiwe ibyaha, ndavuga ni lifestyle nayibayemo birahagije, Mana ikikurikiyeho ndumva nshaka gukizwa nkagendana nawe. Umuntu wese rero w'Imana ikorera iki gitangaza ikamubohora burundu, ni umuntu wumva ashaka kugendana n'Imana by'ukuri. Ni umuntu wumva ashaka we mbese kuba mutoya imbere y'Imana, Imana akaba ariyo nkuru kuri we. Kuko abantu benshi muri rusange turiyobora, ntabwo dushaka ko Imana ituyobora, ahubwo dushaka twe ubwacu kwiyobora. Ariko Yesu nashimwe, numvise ijambo ry'Imana, Imana irantsinda mu mutima wanjye. Nemereye Imana rero kuko Imana yari insinze mu mutima. Burya nta muntu uburana n'Imana. Imana iragutsinda, ntiwaburana nayo. Imana ishobora byose, ntabwo yananirwa umutima wawe, ahubwo niwumva ijwi ry'Imana. Yesu aravuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakoma, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjira iwe dusangire. Yesu nashimwe. Nawe mwene data uri kumvira ijwi ryanjye, ariko si iryanjye ahubwo ni iry'Imana iguhamagara muri njyewe ngo uhindukire nawe ureke ibyaha byawe. Ntago si ngombwa yuko ibyaha byawe bigomba kuba ari ibyaha byo kwikinisha cyangwa se ibyaha by'ubusambanyi no kugira ishyari, nabyo ntabwo Imana ibyemera. N'ubugome mu mutima wawe ntabwo Imana ibwemera, n'amagambo ntabwo Imana yemera, imirimo ya kamere yose ntabwo Imana yemera. Ariko niwumva ijwi ry'Uwiteka uyu mwanya, Yesu ari gukomanga ku mutima wawe, niwumva ijwi rye ugakingura, azinjira iwawe musangire. Kandi abubaha Imana bafite ingororano zo kugira amahoro, yandi Yesu yavuze ngo abisi batabasha kubona. Yesu nashimwe. Maze kwakira Yesu, numvise amahoro adasanzwe muri njyewe, numvaga meze nk'umwana w'uruhinja. Mbese bari bunyite ngo ndi gisekera mwanza, ko nagenaga no mu nzira ndi guseka. Natekerezaga ibintu Imana ikoze muri njyewe, imitwaro Imana intuye, nkamwenyura gusa, nkumva mbese numvaga ntari mwisi. Ariko uyu munsi ndabyumva ko ndi mwisi. Iyo byari byishimo cyane byagakiza. Ariko Yesu yaravuze ngo ni kubera Imana yaravuze muri Yesaya 55 ngo ni kubera iki mugura ibidahaza, ngo mugatanga amafaranga, mugatanga nyine mukarekura ibyanyu, imitungo yanyu, mukagura ibidahaza, ugasanga isi mwayizengurutse ngo muri mu butembere, ngo kugira ngo mukunde muvane ibyishimo ngo no kuruhuka. Ndagira ngo nkubwire, kuruhuka kuzima ni ukuruhuka ibyaha. Yesu yaravuze ngo yemwe abashye n'abari muri muze musange ndabaruhura. Naraje aranduhura. Imana ibaha umugisha.
Imana iduhana umugisha ko mwakurikiye iki kiganiro kugeza ahangaha. Yesu aracyakiza n'uyu munsi, aracyomora ibikomere by'abantu twiteye kubw'ibyaha byacu, yaradukunze aradupfira ku musaraba kugira ngo umuntu wese umwizera abwe ubugingo buhoraho ye kuzarimbuka. Nawe rero mwizere utazarimbuka. Kandi irindi jambo ryiza cyane nabasigira nuko umwana w'Imana icyatumye ayishurwa no kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Imirimo ya Satani nawe urayizi. Imirimo ya Satani nta mahoro itera, nta byishimo itera. Niyo yabikora ibyo ni by'akanya gatoya. Ushobora gusambana ukumva uranezerewe, ariko mu kanya gato ingaruka zabyo ntabwo zitinda. Uruburi rw'icyaha ni urupfu, nako uruburi rw'urupfu ni icyaha. Rero uramenye wiyambura ingoyi z'urupfu, wakire Kristo akuzure mu mutima wawe, uzabona amahoro wabuze, uzabona ibyishimo wabuze, ibyaha bigutesha agaciro mu bandi ibyo bizakuvaho, kuko Yesu yaravuze ngo muze munsange ndabaruhura. Yazanywe no gukiza abarwayi, no kubohora ababoshye, no gukiza ibisenzegeri. Ari igisenzegeri Yesu arangiza, nawe yagukiza. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Ikiganiro cyiza cyane ku rubyiruko, cyane ko arirwo nyine rukunda kuba muri izo ngeso zitandukanye zo kwikinisha ndetse n'ibindi byose bishingiye ku busambanyi. Niba ukurikiye iki kiganiro wagikurikiye, duhe comment tubwira ati ikiganiro kinsigiye rino somo. Ushobora kuba urebye kino kiganiro nawe uri mu ubwo buzima warimo urwana nabwo, ukibaza se ngewe nanesherezwa gute, ngewe nakora he intsinzi? Ariko murabyumvise nyine Imana n'ubundi ihora yiteguye kutubabarira no kudukiza ibyaha nyine byabasa ubuzima bwacu iyo duteye intambwe tukayemerera. Mwumvise ubuhamya burebure bwa Eric, urugendo rwe, imyaka yabimazemo itari mikeya, ariko uyu munsi ni umukristo ushima Imana, no mugenzi ugana Siyoni. Eric, hari umuntu ukurikiye kino kiganiro wagikurikiye ufite ibibazo nk'ibyo wari ufite, ushobora kwifuza kukuvugisha wenda kugira ngo mubere umujyanama cyangwa se umuganga nk'uko nawe Imana yakuvuye, kugira ngo ube wamufasha, yakubona gute? Imana iguhe umugisha. Mbere ko mvuga nimero, njyewe sinafasha umuntu gukira, sinamuvura, ahubwo icyo akora dushobora kuba namugira inama nagira gute. Ariko icyiza bizera Imana, bayihamagara, Imana izaza. Nimero zanjye rero bashobora kuba bambonaho 078 59 21 57. Mbasabe muzampamagare mushaka kumbaza kuri ibyo gusa, ibindi bitandukanye n'ubuhamya murakoze muzabireke. Bitandukanye n'ubuhamya bwose ntabwo byaba biri butwubake twembi, ahubwo byaba ari byo kugira. Okay, Imana iguhe umugisha ko washoboye kwitabira. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge ngira ngo wenda. Mana Data twese ucyanuka muri byose, uri Uwiteka n'iryo zina ryawe. Wowe iyo uhagurutse mwami Imana, imiyaga n'imiraba birahunga, kandi iyo ukinze ntawe ubasha gukingura, n'iyo ukinguye ntawe ubasha gukinga. Waraje ngo ukize abantu bawe uburetwa, warabumvise iminiho yabo, uzuje kubakiza. Hari benshi bari kuniha uyu mwanya, banihishwa n'uburetwa Satani yabashyizemo, n'ingoyi Satani yabohesheje. Ariko mwami Yesu ubasha kubamurikira, ukababohora, ukabakura mu byaha barimo, nk'uko twese watubohoye abo wabohoye. Ndagushimiye ko wambohoye, kandi ngushimiye ko ari aburi bubohore kubw'ibingibi. Kandi n'undi muntu wese utari uwe kubwe utari bwiyemeze, ndakwinginze ngo umwemeze kandi umufashe kukwakira, kugira ngo abohoke nawe ahimbaze izina ry'Uwiteka kubwa Yesu Kristo. Urakoze kubyumvise, mu izina rya Yesu, amen.